Nkuko mumaze kubimenya rero nahoze nanabye bwa ko buri wa gatanu tuba tubafitiye umutumirwa udufasha kwinjira muri weekend twakira abantu bafite aho bahurira n'imyidagaduro tukaganira bakatubwira ibyo bakora ari nako kandi namwe mushaka no kuza kohereza ibibazo kugira ngo babisubize umaze iminsi mukurikirana ikinamico yitwa cyangwa se filme yitwa Ibango ry'ibanga hano kuri RoyalTV ni filme benshi barimo kugaragaza ko bakunze filme nyarwanda ikinwa n'abanyarwanda abenshi bashobora kwibaza ngo se icyo gitekerezo cyaturutse hehe abakinnyi bayikina wenda ni bantu ki hano muri studio turi kumwe n'umwanditsi w'iyi filme tugiye kuganira Sam Gode ikaze muri studio za RoyalTV murakoze cyane ngira ngo iryo zina abantu basanzwe barizi mwitangaza makuru uri umuntu abenshi wenda bashobora kuba barakuze babumva cyangwa se babwirwa ariko noneho ubu ngubu tugiye kuganira kurebana na filme ibango ry'ibanga ubundi ibango ry'ibanga nk'umwanditsi wa script cyangwa se w'amagambo cyangwa se umwanditsi w'iriya filme ibango ry'ibanga bwabyo bisobanuye iki urakoze mvunye ubundi ibanga ni ikintu kibagihishe ibango rero na kamanyo karyabanga rero no kuvuga yuko muri zo nyandiko muri iyo filme muri zo filme ko ni no ruhererekane uba ugira ngo ugaragaze yuko muri buri episode muri buri gapande havungukamo akantu kibanga umuntu agenda amenya akurikije uko agenda akurikira filme ibango ry'ibanga rero si kindi no kuvuga yuko haba hari amatsiko ahishe ariko ukagenda aba ugenda uvunguraho kamwe muri buri episode icyo gitekerezo cyaje guterera igitekerezo cyo gukora te kwandika iriya filme ubundi nagerageje kureba ubuzima buriho rusange kandi mu cyaro ubundi mu cyaro abantu baturana gute mu cyaro abantu bakunda gupfa iki mu cyaro abantu buzura bate urubyiruko rwitwaye gute mu cyaro ese ingorane zishobora kuvuka zigendanye n'ibihe ni izihe ese hagati y'abakuru n'abatoya ibyo twita conflit de generation zigenda zihura gute zigongana gute ibyo babikiza gute ariko none iteka akabamo n'inyigisho kuko byose biba biganisha kugira ngo abantu bagihindure imyumvire bahindure ibitekerezo ndetse harimo n'ubutumwa nabyo akavunga uko ubutumwa akagenda akagaruka mu mibereho ya buri munsi y'abo bantu barimo gukina filime n'abayikurikira uravuga uti filime igaruka wenda ku buzima bwo mu cyaro kubuwa wenda ko umuntu ubuzima bwa buhagaze wenda hari n'umuntu ushobora kuhusanisha wenda n'ibibera mu mugi ubundi niba nk'uko wabikomoje uti ni uruhererekane cyangwa se series cyangwa se mu maseri muteganya kuzakina seri zingahe bizarangira gute wenda seri ubundi mu myandikire y'amaseri y'amafilimi y'amaseri hari icyo bita season ni nk'igipande kimwe ariko kigira uko kirangira uruhererekane rw'icumi iyi rero ubundi ntabwo ibango ry'ibanga nifuza ko ari porogaramu izahoraho ariko noneho imikino ikagira uko irangira noneho hakazaza izindi season zivuga ku kindi kintu ariko nanone ushobora kongera kubonamo ba bakinnyi biyongeyemo abandi ubundi nk'izi season zizaba ari season ebyiri ari episode 20 gusa icyo umuntu yavungaho gatoya nuko twavuze yuko nk'urubyiruko akenshi mu cyaro rwifuza kugera ubwo rugera mu mujyi ese ubundi n'icyo abato bahunga bava mu cyaro bajya mu mujyi ntabwo wavuga ngo uzakina ubuzima bwo mu midugudu yo mu cyaro kandi hari abaza mu mujyi baturuka mu iyo midugudu ese iyo bajemo iyo bageze mu mijyi bahagera bate biyadahuta bate bahakora iki batera imbere bate batera inyuma bate bibagendekera gute ubwo buzima bwose abantu babamo muri rusange ukabukinisha ariko noneho ukananoza ukanaryoshya
kugira ngo binogere ababireba muri urwo ruhererekane uravuga uti buri gace kaba kagomba gusiga hari ibanga rivumbuye cyangwa se wenda rimenyekanye ubu ngo bagace gakurikira harimo irihe banga agace gakurikira harimo ubundi hari ibintu bijya biba mu cyaro gatoya nako no mu rubyiruko muri rusange burya iyo batangiye kuba ingimbi hatangira kuzamo n'inkundo ariko za nkundo nazo zigahura n'ibyorezo ubu hari ibibazo nkuko tuvuga ko hari nk'ibibazo by'abana bakunda gushukwa bajyanwa mu mahanga icyo nacyo ni ikibazo kiri muri human traffic birimo muri urwo rerekane birimo none hakaba n'abarimo none n'abana b'abanyeshuri ese ubundi ibyo bintu babye bita gute ese ubundi izo kazi bayeho ingaruka zizamo nizihe kuko ku mwana w'umunyeshuri ntabwo bavuga mu cyaro umwana wiga muri secondaire aho ngaho nawe nizihe ngwana ashobora guhora nazo abarezi bose ubundi umwarimu bavuga ko ari umuntu utagira ikosa umurezi niyo muri sikoroji y'abana nuko agomba kugira ariko ashobora kuva mu mubi wa umubi we bigenda gute yitwara ate umuntu yakwevita imyitwarire yo gute yahanwa ate ibyo nabyo ukagenda ubishyiramo kugira ngo ubwo ubuzima bwose bubaho ngaho bwose bugaragara Sam Godi urakoze cyane kudusogongeza kuri filime ibanga ry'ibango mu kanya turaza no gukomeza tugende tureba niba hari ibibazo abantu barimo kugenda bakubaza uraza no kutubwira ubundi filime bifite abantu benshi cyane ifite umwanditsi ifite umukinnyi ifite wenda na wa muntu twaza ekipe amatara uratubwira n'impamvu wahisemo we kuba umwanditsi reka mbere yo gukomeza n'andi makuru tubafitiye tubanze dufata akaruhuko ko gutumikira dutumye hari andi makuru atandukanye turajya hanze mu kanya turaza no kureba n'ubutumwa murimo kugenda mwohereza habarimo kwibanda ku bibazo byo muri transport cyangwa se mu gutwara abantu n'ibintu habarimo kubaza ibibazo umutumirwa wacu ibyose turi gukora nyuma yo gutumikira badutumye nimujye kure nyo ko muri miliyoni y'inkwano harabasigaye 400 400 gusa subhanallah ahubwo se babazindikiye sha nge nago naraye hano habwo mwarimu yanjye y'ishuri ndavuga ko naraye iwanyu warumerekeje uratinya kugafata umwana w'uruhinja ukajya kumushingira umushaje w'inama umwana nicari niba mutangiye kuvuga amagambo yo kunyirukana rero reka mbikwereke usiko ikibazo cyahabibona Saidi ari nge uri kukirengera ibyo rero nibyo myanze byo muri uyu mudugudu wa buhoro uri kumva ntago mba cyako tugamba Reka nigendere pe muri urabizi rwose ngengire ibanga nagezi wawe sanga hari batayo y'abagore hanyuma basinze nako bari bishimye babyina baceza baririmba niba ngo bari mu kimina sinamenye turimo kugenda tugana ku musozo w'aya makuru ariko nkuko nabibabwiye muri studio turacyafite umutumirwa wacu Sam Godi n'umwanditsi w'ikina wa filme yitwa Ibanga ry'ibango itambuka hano kuri RoyalTV itambuka hano kuri RoyalTV twamwakiri kugira ngo ubunda dusobanure uko iki gitekerezo kino filme cyaje ndetse n'ibindi byose umuntu ashobora kuba yibazaho Sam hari abantu barimo kugenda bandika ubutumwa uranyemerera nyure muri umwe mu bazo barimo kugenda bakubaza uyu yavuze ati uze kumbariza uwo mugabo ko umuntu yamubona kuko nanjye nifuza kuba nakwandika movie script usanzwe ati n'umwanditsi yaduhaye nimero ze namwe izanyu turaza kuzimushyikiriza undi ati mutubwire iyo filme icaho sangahe sangapi kwa kangahe ni buri wa gatatu saa tatu z'ijoro ndetse na buri wa gatandatu saa moya z'ijoro nibwo bashobora kwikurikira undi ati mwiriwe neza loyo ati yo filime
twarayikunze rwose bakomereze aho ngaho. Mhm. Undi abenshi undi ati mwiriwe ni ati ni Jean d'Amour Tracy kuva Kimisagara ati muzatubwire filime zabo turazikunda cyane. Mhm. Ngira ngo iyo ngiyo arayizi. Undi ati mwiriwe ati yarakoze cyane kuzana icyo gitekerezo cy'iyo filme ariko se umuntu ashaka kuyikinamo byagenda gute ashaka kuyikinamo ubundi kugira ngo abantu bemerewe gukina muri filme hari ibyibanze umuntu agomba nibura ku gukora cyangwa kuba yujuje cyambere ntabwo abakinnyi bacu bo mu Rwanda turavuga ko ari abakinnyi babanyamwuga bahatari cyane bose bigira aho ngaho ariko tuzagenda bizamuka ari cyangwa umwe no kuba bikunda ikindi cya kabiri akaba hari byo bita casting no umuntu asanga huma teste ni nk'imyitozo ni cyo umuntu yageranya nayo cyangwa ni nk'ikizamini ni nka ikizamini ariko ibyo ngibyo twizera yuko izagira ugwa n'abandi bandi bajyamo ntabwo kuvuga yuko twagarukiye kuri bari yabonyine ubwo ngibwo iteka umuntu yifuza ikintu ngo aragikunda kandi nicyo cyambere harundi wabaje ati mwiriwe ese iyo filme nayikurahe yitwa Mparirwa uretse hano kuri RoyalTV wenda umuntu ashaka kuvuga ati ngiye wenda mva ku kazi ntinze cyangwa se wenda mboneka atari kuri iyo minsi iyo filme itambuka umuntu yayibona gute bakireka wenda kuri Facebook cyangwa kuri YouTube ariko ntabwo zigurishwa kuko biracyari umutungo mu kontra na RoyalTV ubwo gahunda zizakurikiraho ni marketing tiba ariko nizera ko ntabwo zajya mu isoko vuba ahangaha kubera ko nta nubwo amasire zitararangiza kurebwa ariko igihe kizagera bose baziboneho ariko kuri YouTube ni ukuvuga shene zose episode zose sene zakinwe umuntu ashobora kuzisangaho yabigenza gute no kwandika gute muri YouTube no kwandika nisho ushatse wa kwandika kuri Facebook ya Royal wabibabwira no wizi cyane ko akanagira ngo hari indi mwafunguje ariko channel ya YouTube ya Royal TV ujya ukandika Royal TV mu ijambo rimwe cyangwa se wajya no wandika ni izina rya ryino filme ibango ry'ibanga icyo gihe nabwo ushobora kurebaho ama episode ushaka cyangwa se wenda ibice byatambutse sam kabazo kamatsiko ngewe mfite nigeze kuvuga nti ubundi wenda muri filime ko haba harimo abantu benshi cyane kuki we wahisemo kuba umwanditsi ubundi kwandika buryo bajyana ku hari n'abantu bibeshye ko kwandika ari ibintu byigwa mbere ubundi ubanza kubigira mu mpano noneho ukabyiga nyuma ugiye kubyiga utabafite mu mpano ushobora kuzaba umwarimu wo kwandika ariko utakwandika rero ugiye busanzwe kuba umwanditsi ngewe usibye ko nanabikunda kandi ntabwo bingora kwandika ariko bitavuga yuko ngewe ubundi busanzwe nanakina muri ino filime hari ahantu ukinamo oya ntanahamwe bibaye ngombwa se ko wenda ugenda witeguye ko hari nk'umukinnyi wenda uri bukine ariko akabura ako gace ntiwagakinamo nashaka undi ukina kuko ntabwo wagira concentration yo gutoza abantu noneho ngo uze kwitoza nanjye ngize undi murealizateur yantoza akangira umukinnyi icyo gihe nakina ariko muri ibi cyane icyo nashaka nagira ngo nandike message zizakinwa kandi zikagendana na reality z'u Rwanda kuko u Rwanda hari ikintu abantu baruziho kuvuga ni genocide ibintu bibi gusa ariko tumaze imyaka 20 irenga n'ibiri urumva irimo kugera muri urayi icyo gihe hagataho ngaho hari izindi reality zihari
tuzigomba nazo kuzamura kuzamura talent y'abartiste banyuranye kuza kuganira no kubundi buzima bariho none nitubagaragura amateka ariko tutibagiwe yuko byose ayo mateka nayo yatwigishije none iyo urimo uka kubyandika uri no mu Rwanda muri style y'u Rwanda nawe urimo genja nanika n'ibitabo bifite n'ibitabo naritse ariko mu gifaransa ariko burya ugisomye w'umuzungu ntabwo akibonamo nkuko yacyakwandikwa n'umuzungu kuko niyo wanditse mu gifaransa ubisoma abisoma mu yabonamo ikinyarwanda mu mitekerereze rero kwari kugira ngo se nkuzamura iryo shami ryo kwandika kandi noneho shyiremo n'ibintu none bishya by'ubuhanga mu myandikire y'amaseri kuko nabyo burya bifite metodoloji ntabwo urakoze cyane sama akabazo kanyuma iyo muri casting urimo kubwira abantu ibintu wanditse barimo kubikina of course atari bo babyandikiye challenge cyangwa se imbogamizi imbogamizi buryo urimo kwandika nka role ya runaka iyo urimo uyandika ubumubona none wajya kubona ukabona ubakinnyi ubonye nta numwe ufite ya foto iyo foto wandika wabonaga kuko niyo bikinwa mu mutwe iyo wandika nahakinirwa ubuhabona uko byagenda rero icyo gihe imbogamizi zibamo nuko noneho ushaka gufata wa muntu agashusha nka wa wundi wowe wari ukuri mu mutwe aho niho hakugora nagora mu butoza rero Sam Godi urakoze cyane twizere ko n'ikindi gihe RoyalTV nikenera kugutumira mu mugane no kuyandi ma episode cyangwa se no ku bindi ukora uzitabire ubutumire bwa RoyalTV rwose nzabwitabira kandi murakoze yari Sam Godi umwanditsi wa filme ibango ry'ibanga itambuka hano kuri RoyalTV buri wa gatatu saa tatu z'ijoro ndetse na buri wa gatandatu saa moya z'ijoro mubasha kuyikurikira aho muherereye mu bice bitandukanye mwanumvishe ko niba ushaka wenda n'ibice byatambutse ushobora kujya kuri YouTube ukandikamo RoyalTV ugahita wandikamo ibango ry'ibanga icyo gihe ushobora kubona ama episode aba yaragiye atambuka umwanya ntabwo utwemereye ko tugaruka no ku bundi butumwa butandukanye mwagiye mwohereza muri aya makuru turabiseguraho ubutumwa tudasubije niba ari ibibazo mwabazaga Sam Godi turaza kugerageza tunyuzemo amaso abarimo gusaba nimero ye turagerageza kuyiboherereza mu izina ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba RoyalTV na RoyalFM baba bagize uruhare mu gutara no gutunganya amakuru ndabashimira ko mudahema kubana natwe murakomeza mukurikire gahunda zitandukanye ndi gahunda y'amakuru ni mu gitondo saa moya ariko saa sita z'ijoro aya makuru araza kugarukaho kuba yacitse murara haryana jye ndino saa muvunyi.